icyo gihe hari gihe cyo gusenga ari cyo cya saa cyenda hari ku isaha imana inezerwa no kumanuka ku isaha y'isaha cyenda hariho umuntu wavutse uremaye ibirenge icyo gihe hariho umuntu wavutse aremaye avutse aremaye ibirenge yarahekwaga agashyirwa ku irembo ry'urusengero ry'ubwiza uyu muntu yajyaga hekwa agashyirwa ku irembo ry'urusengero bitaga ryiza kugira ngo asabirize abinjira mu rusengero uyu muntu impamvu yari yarahetse akajyanwa ku irembo ry'urusengero kwari ukugira ngo asabirize abantu binjira mu rusengero bose yego abonye Petero na Yohana bagiye abonye Petero na Yohana bagiye kwinjira mu rusengero uwo Mose abonye abagabo babiri Petero na Yohana barimo imbaraga zima Petero na Yohana barimo ishambo ry'ima Petero na Yohana barimo gukiza kw'ima Petero na Yohana barimo imbaraga haleluya haleluya zitaturuka ku biryo mana shimwe kandi imbere imyeka ko atari yagera aho ageze none yasengaga kesha ukuboko kw'imana rero kumugereho kugira ngo yongere kugaruka ku rufatiro rwo gusenga aho yibagiwe n'Imana imubabarire yego aho yibagiwe n'Imana imubabarire birababaje rero kubona umuntu yagabura ibyo kurya ariko umuhamagaro we umuhamagaro ubwo sinzi ukuntu ubumeze nge ntago mbyumva cyane kubera ko umuhamagaro nyawo ntabwo ukoresha ibyo ushaka ahubwo muhamagara gukoresha ibyo ushaka kuko Yesu aratoranya kandi ntashobora guhamagara umuntu adafite icyo muhamagariye rero nimba Yesu atoranya cyangwa se Imana itoranya kugira ngo ikorere yo iguha n'imbaraga ni yakwemerera unatuza kora kamvugana nawe ahantu bagutaya bakijyandara ahantu bagusiza bakijyandara warashatse baragusiga barijyandara palastikuta ariko palastikuta Imana yoharasha abagabo babiri ku buzima bwa Imana yoharasha imbaraga zima zo kugukura aho wata aho wabahawa aho wasirikiwa aho utakiriraga aho utaboneraga umugisha hari ukwako kwima gukizwa ibyo ni ibintu bigendana guhanura no gukizwa ni ibintu bigendana iyo utaye kimwe muri ibyo rero wamaze kuva mu murongo burundu wamaze kuva mu murongo burundu rero impano z'Imana iyo zidakorera mu muntu ukijijwe izo mpano ntacyo zimariye nyirazo nta nicyo zimariye ababwira bishatse kuvuga ngo asigara yihimbaza umwuka w'Imana yaragiye kera ariko haleluya bako yasamanuka akizira mu kibazo cya bisaba ko yasamanuka akiyisira kandi yas ntabwo uzamubonara mu muhanda jye ntabwo uzamubonara ahantu arimo atambuka haleluya uzamubonara mu bantu yasaza palastikuta ahagarare imbere yawe anyuriye muri jye ahagarare imbere yawe anyuriye mu ishamba ry'ima palastikuta senze karanda ijanda janda kubuzima bwa wasanga rindwaro zidashira wasanga mu muryango iwa ari mwe mutarama wasanga mushuti ari wa udafitira misha wasanga ari mwe mudashingirwa wasanga kara wasanga umuga hadisi kutasama hari disi araima shabila stikuta hadala bana sango ari kwimanira Imana ntagifite cyo gukomeza kurwana n'abantu kugira ngo bihane ahubwo Imana yaravuze ngo kize ibi urukinguye imbere yawe kize ibintu bibiri imbere yawe ubugingo n'urupfu uhitemo amen amen uhitemo ikintu kimwe ugomba gufata rero aba bantu n'Imana ubwayo ntabwo ari uko itagikora ngo ibe yakoresha abantu nta munsi batumvise nta n'umunsi batabwiwe ayo bababariye ko na runaka yakwihana haleluya wabaye ubababariye runaka wabaye umubabariye rero nuko twicaye ku ntebe y'imbabazi nta kindi
nuko ari amaraso ya Yesu nta kindi ariko igihe kimbabazi yego igihe kimbabazi z'Imana ni ikingi kiturimo mbonera no kubwira abantu bari baratanye gutyo bakora umurimo w'Imana kandi banawandusa ari kujya guhagarara umaze ijya utinza kwira ari kujya guhagarara w'izina rya Yesu Kristo uhaguru kugenda ahantu wari warasabaye uhaguru kugende bavugane nawe ujya kuvuga imirimo yima uvavugane nawe ujya kuvuga imirimo Imana ikora ukimara kumvirijwe hari imbaraga zima zije ku buzima bwawe kugutarura awaruti hari imbaraga zima zije ku buzima bwawe kugukura mu bushomeri hari balasti kutase Imana ivuganye nawe hanesti kuta eraima ujye yakuvana waruti Chamu kajisera Uja kufanu aruti Uja kufamu nambara ururimo Pena stiku ta eraima Tugegu sangima Inambara ururimo Yara kuhanga ichishisha Wabuzana wakutabara Wabuzana uburju sami famo Harikimani fuganya nawa Hadisti kutala binima Ujia kuhaguruka Ujia kugenda Ujia kuhaguruka Ufuya munambara Ujia kuhaguruka Wamarira rahagaza Ujia kuhaguruka ngusuze kandi nkwifurize amahoro y'Imana ndetse n'imigisha ituruka ku Mana ukurikira ibigano byose bica ku Musaraba TV neza y'Imana nibane nawe kandi urukundo rw'Imana no gufashwa n'umwuka wera bibane nawe mu mirimo yose werekejeho amaboko ni nepo gusuhuza uyu munsi ndi hano muri Alalome kigo kiza cyaje Kristo aho twakire dufite serivisi zitandukanye watugana tukagufasha mu buryo bwo bitandukanye ukeneye ufite ushaka gukora ubukwe ushaka ahantu gukorera inama sare cyangwa se jeje byose turafite kandi byose biri ku biciro byiza tugane tugufashe mu izina rya Yesu Kristo reka ntangire nsuza umutumirwa wacu dufite uyu munsi ntago ninjenye ndi kumwe n'umutumirwa muhanuzi w'Imana habura gato uraho neza uraho cyane amakuru amakuru ni meza turashima Yesu meze neza turashima Imana bambaye neza ariko murakoze ni Yesu biko habura gato amakuru cy'imisi makuru ni meza turashima Imana Imana ikomeje kubana natwe muri uyu murimo yego Imana yaraturinze Imana ishimwe cyane kandi mbonereho no gushimira Imana no kubganyu uko Imana namwe yabarinze nkaba nongiye gusanga ku musaraba mumeze neza yego turaho turashima Imana natwe ntacyo dushinje Imana ikomeje kuturinda kandi nawe kandi kuba igushoje kugorotsa amahoro Imana ibiherego cyubahiro. Amen. Reka mbere ko dukomeza tuzamuka tuganira ho gato mbere ko twinjira mu buri message y'uyu munsi, reka tugusaba umuntu usenga Imana. Kadusenga Imana, Imana mu izina rya Yesu Kristo, Imana y'imbabazi ndetse n'imbaraga, kera bakwiringiraga bari bari mu mahoro, nabo uyu munsi bagufite ntago bakwifuza undi murengezi. Noye Imana ikomeye ku buzima bwawe kandi turagushimiye kubwi neza yawe n'urukundo rwawe. Duhaye umugisha ukomeye kugaruka kuri iyi kamera kugira ngo twamamaze ubutumwa bwawe bwiza izina ryawe rihabwe icyubahiro twemere rero ibiganiro by'uno munsi ubiyobore kandi iri jambo ku bantu baryumva ribabera impemburo abari baguye babyuke imbaraga z'Imana ziyongere mu bera mu izina rya Yesu amen amen uyu munsi utsinze nk'abashumba Yo bishabishira. Eh? Nka mugan. Bishabishira. Nigiye gitoya. Nigiye gitoya. Eh. Kaitumaze imisi twitoza reka. Eh. Eh. Mazimisi nana kubuze ariko makona impite.
gute waruri mu bihe byo gusenga narindi mu bihe byo gusenga mvuga ubutumwa tandukanye ari maze imisi za nyagatare ndimo mvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Imana ishimwe ko yabanye nawe amen habura gato ariko uri umukozi w'Imana uri umuhanuzi w'Imana Imana igiye gukoresha mu buryo bwe cyangwa se ubundi hari abantu cyo tuganira batandukanye ntago ari kuri nacano mu gikari bavuga ubutumwa bagenzi bawe babahanuzi bagenzi bawe aho nkumva aravuga ngo ikintu cyo kwiriza we byarangiye ntago kibikimureba amasengesho yakoze kera ari Lord Dubai ngo arahagiye ngo ari gutungwa n'ngo ntago yafata umwanya ngo ari kwiriza ngo ntabato umwanya ngo ajya gusengera ku musozi ubundi kujya guse kwiriza kamirana kwano kana kwiriza kumuvuga butumwa cyaka umuhanuzi ni ngombwa ese nimba ari ngombwa bimari iki uwo muntu cyambere namusubiza kwiriza ni ngombwa kuko ni ishingano nimodoka ntabwo yagenda itarimo isase kwiriza kuwo muntu rero ni ngombwa ijana ku ijana kuko umuntu wataye umuhamagaro kwiriza ni ikimenyetso cy'uko yasubiye inyuma kandi yaguye mbonereho no kuvuga iri jambo Yesu yaravuze ngo mpagaze ku rugi ndakomanga numva ijwi ryanjye ntiwinangire umutima icyo bimaze rero mu buzima bw'umuntu usenga cyangwa umuntu ufite umuhamagaro yahamagawe nema kwiyiriza bihesha imbaraga zo gukomeza urugamba zo gukomeza kubana n'Imana kandi kwiyiriza ni imwe mu ntwari ikomeye yirukana Satani mu buzima bwa yego nese nk'abo bantu abantu batiyiriza kandi bakora umurimo w'Imana bahanura bavuga ubutumwa bwa kugira gukye nk'uko nkubwinda ntago ari ibintu byo kurya ngo turyoshye ikiganiro cyaza dutangiza ikiganiro nje byambanye tunyimagika ya kamera nago urujyo kandi numuvuga ubutumwa arimo akomeye akavuga ati ibintu byo kwiriza reka ati njye aho ngiye urwego ngezeho nsenga iminota ingabe yabihagije yavuga ifunguro ari guhereza abo bantu b'Imana iri fungo ni bwoko ki ese iri fungo ntago yazabatera bwakira impintungamubiri atamanje kwitegura neza ikigaragara cyo nawe ibyagabura nyine byamubanye bikeya kuko gusenga no kwiyiriza bituma iby'umuntu agabura byiyongera niho tubikura rero nimba yumva yuko atakibishoboye nahagarare no gukorera Imana cyangwa se yongera agarukira Imana Imana imugarurire izo mbaraga cyangwa se iryo yereko yego kubera ko Imana yaravuze ibwira Abisiraheli irababwira ngo ndi Imana yanyu mbahagurukije muri iki gihugu kugira ngo mugende mu Kanani aho muzabonera amasezerano ariko nimumara kurya mugahaga nimuzibagirwe Imana yabakuye mu gihugu cya Egiputa yabanye namwe kandi Imana irababwira ngo nimukagira izindi Imana mugira mu maso yanjye nimukazikorere nimukaziramye nimukazikubita imbere yewe niyo yaba indi shusho yose iri hejuru mu ijuru nimukayirana rero umutima w'uwo muntu umeze gutyo yamaze kuva mu buntu bw'Imana asubira inyuma aragwa yibagirwa umuhamagaro ko kandi mbere imyeka ko atari yagera aho ageze none yasengaga kesha ukuboko kw'Imana rero kumugereho kugira ngo yongere kugaruka ku rufatiro rwo gusenga aho yibagiwe n'Imana imubabarire yego aho yibagiwe n'Imana imubabarire birababaje rero kubona umuntu yagabura ibyo kurya ariko umuhamagaro we umuhamagaro ubwo sinzi ukuntu ubumeze nge ntago mbyumva cyane kubera ko umuhamagaro nyawo ntabwo ukoresha ibyo ushaka ahubwo umuhamagaro ugukoresha ibyo ushaka kuko Yesu aratoranya kandi ntashobora guhamagara umuntu adafite icyo amuhamagariye rero nimba Yesu atoranya cyangwa se Imana itoranya kugira ngo uyikorere yo iguha n'imbaraga niyakwemerera unatuza udasenga cyangwa se uretse umuhamagaro wari ufite nko bwa mbere Imana iguhamaga rero Imana imubabarire uyu muhamagaro we yongera usengere neza
uko ushobora kuba utakiri mu muhamagaro Imana yishimira. Yego. Urakoze cyane. Hari habura gato ndakuzi mu byonzi uru mukristo uru mukozi Imana uvuga butumwa uru muhanuzi w'Imana Imana gukoresha muri imisi kandi gukoresha ibintu bitandukanye imenye bitandukanye. Ariko hari mvugo iri kugenda icicikana kenshi gena ugenda yumva nawe wenda ngo nta muhanuzi ukizwa. Bakahita bisubiza ngo impano nawe zihure na gakiza. Ikintu nakivuga iki? Ubundi Yesu yaravuze ngo ntimugacira abantu imanza. Ntago nje kuri iyi kamera kugira ngo ncire abantu imanza badakizwa cyangwa se ngo Imana nawe zihure na gakiza, ariko ibyo ngibyo ntabwo ariko nge mbyizeye. Igihe cyose uhagaze mu muhamagaro utarimo agakiza, uba wamaze kuva mu buntu bw'Imana. Imana ntabwo ibikikwishimiye, uba wamaze gutana. Gukizwa, gusenga no gukizwa, ibyo ni ibintu bigendana. Guhanura no gukizwa ni ibintu bigendana. Iyo utaye kimwe muri ibyo rero, wamaze kuva mu murongo burundu. Wamaze kuva mu murongo burundu. Rero impano z'Imana iyo zidakorera mu muntu ukijijwe, izo mpano ntacyo zimariye nyirazo, nta nicyo zimariye ababwira. Bishatse kuvuga ngo asigara yihimbaza umwuka w'Imana yaragiye kera. Ariko haleluya, Imana imugarukeho mu izina rya Yesu. Kandi aba bantu bagiye muri uwo murongo, Imana ibagarukeho. Hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo nge ndi umukristo, nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze no kugupfa. Yego. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Ukwiye kuba umukristo kugeza ku rwego nubwo waba utumiwe ugiye gupfa, ugomba guhamya yuko uri umukristo. Ntabwo ari ngombwa umuhamagaro wawe utandukane n'ibyo uvuga. Agakiza kajye hirya y'ijambo ry'Imana. Ibyo ni icyaha Imana ibababarire mu izina rya Yesu. Yego. Ese koko birashoboka yuko umuntu yahanura, umuntu yavuga ubutumwa bikemera, abantu bagafashwa, abantu bagahinduka cyangwa se bagahindukira, watakijijwe akora ibyo byaha byose? Birashoboka. Birashoboka cyane. Birashoboka cyane. Kandi cyane mpamvu ituma mvuga ko bishoboka cyane. Abantu benshi bavuga kwera kw'Imana ariko bagahakana imbaraga zo kwera. Aba bantu bariho niho hari abana bavuye mu rugo rw'Imana bajya hirya y'ijambo ry'Imana, bajya hirya y'uruzitiro rw'Imana, basigara bangiza izina ry'Imana. Rero mu by'ukuri barahari ijana ku ijana, ariko Yesu yaravuze ngo nimungarukira nanjye nzabagarukira. Yego. Natanga ubutumwa buvuga ngo nibagarukira Imana, Imana nayo izabagarukira, izabagarukaho, izakora n'imirimo. Kuko nyeka ko kuvuga ubutumwa n'ubundi kandi unakora n'ibyaha ntacyo bimaze. Ntacyo bimaze. Bariho rero nepo. Ni nacyo gitumye Imana idutuma hano kuri izi kamera kugira ngo tubwirize abantu benshi kandi batandukanye. Nuko Imana yamaze kugenda ibabara kandi inababazwa n'ibyo abantu bagenda bakora bibagiwe umuhamagaro bari bafite, ahubwo baragwa. Benshi baguye mu byaha bitandukanye, ariko ukuboko kw'Imana kubasange mu izina rya Yesu. Nicyo gituma ndi hano. Amen. Acyo nakwibaza n'undi muntu wari wese akuze, dusomye amateka muri Bibiliya, dusomye ijambo ry'Imana mu nkuru zatubanjije, cyane cyane mu gihe cy'abatambyi, umuntu yakoraga icyaha yajya ahera akagwayo. Twita urusengero rw'uyu munsi. Yego. Umuntu yakoraga icyaha yajya mu rusengero ntagaruka akahagwa, yajya ku ruhimbi ntagaruka. Niyo dukwishyenye n'amateka bitari kera cyane, sinzi nimba bikibaho. Najyaga numva ngo hari ukuntu ngo umuntu yajyaga mu rusengero, abahanuzi bakahita bamubona ko yakoze ibizira cyangwa se ariho ibizira, bakamusaba mu rusengero bari mu mwuka. Ariko twakwiye amateka tukayahuza, ugiye mu rusengero urahaguye bitewe n'ibyo wakoze, bitewe n'uko Imana itakwishimiye, bitewe n'uko utatuye. Ariko uyu munsi ugasanga umuntu ari gusambana, aje akajya kubwiza ku ruhimbi, ari gusambana akahanura,
ari gusambana kadirija korari ari gusambana karirimba ari gusambana kadiyakona kaya byose akayikorwa akabikorera mu nzu y'Imana ese yo musenze Imana mona bino bintu biterwa n'iki Imana ntigikora nka kera Imana yahindutse Imana yagize amaranga mutima njibazaho aby'umuntu abari akabona ko biriho tukabyibazaho tukibaza ya mana yakoraga cyajya akoraga gucya ya mana akoraga makozi y'Imana bikagenda bica ese uyu munsi kubera iki iri kwemera ku murimo wayo utoba amabigezaho ngaho kandi ugatubwa nabaka utoboye nimba ikinyarwanda kivuga gikasimbizi nkaba iriba rikanduzwa nabakaritunganije bagatunganije amazi kugira ngo abantu bayanywe ameze neza bagire akamaro ariko bakayatunganije akaba bari kuyatoba ese ibintu yo musenze Imana mubona biterwa n'iki Imana ntigikora nka mbere Imana yagize amaranga mutima Imana yagize imbazi imeze nk'icya kwiye dusomya bibiri bavuga ngo uko narindi kera n'uyu munsi niko nkiri tujye kutusone kano kantu twitangiye ikiganiro cyacu no kuvuga ngo ntago Imana yananiwe ariko icyatumye Yesu aza akabambwa no kugira ngo umunyabyaha yihane no kugira ngo umunyabyaha yihane nicyo cyatumye Yesu aza mwisi arabambwa arasuzugurwa aratukwa yambara makamba yamawa kwari kugira ngo umunyabyaha yihane rero ntabwo ariko Imana idakoresha abantu ngo babwiriza abantu ubutumwa bwiza ahubwo Yeremiya ibice 40 umurongo wa 4 ijambo riravuga ngo noneho rero uyu munsi ndakubohora ngo ukureho iminyururu iri ku maboko ya nushaka ko tujyana i Babuloni uze tugende nzakugirira neza ariko nutabishaka ubyihorere aho ubona kubonereye ubari uki bishatse kuvuga ikire Imana suko itagihana Imana ntabwo ari uko itakireba ibyaha abantu bakora ngo Imana ibabare ahubwo Imana ntagifite cyo gukomeza kurwana n'abantu kugira ngo bihane ahubwo Imana yaravuze ngo kize ibi urukinguye imbere yawe kize ibintu bibiri imbere yawe ubugingo n'urupfu uhitemo amen amen uhitemo ikintu kimwe ugomba gufata rero aba bantu n'Imana ubwayo ntabwo ari uko itagikora ngo ibe yakoresha abantu nta munsi batumvise nta n'umunsi batabwiwe ntabwo rero imbabazi z'Imana Imana ifite no kugira ngo ikomeze igende ibiyegereze amen niyo mpamvu Yesu yemeye arabambwa aravuga ngo ahora ateze amaboko imbere y'Imana data wa twese abwira Imana ati wabaye ubababariye ko na runaka yakwihana haleluya wabaye ubababariye runaka wabaye umubabariye rero nuko twicaye ku ntebe y'imbabazi nta kindi nuko ari amaraso ya Yesu nta kindi ariko igihe cy'imbabazi yego igihe cy'imbabazi z'Imana ni iki ngiki turimo mbonera no kubwira abantu bari baratanye gutyo bakora umurimo w'Imana kandi banawandusa bagarukiraho ngaho kuko turi bugufi wo kugira ngo Yesu agaruke gutwara itorero rye turi bugufi wo kugira ngo agaruke gutwara itorero rye rero ijambo ry'Imana ubwo rivuze ngo aho ubona hakubonereye ubari hujya rero Imana ni amahitamo y'uwo muntu kugira ngo akore ibya ariko ntabwo ari uko Imana ibishaka ariko urabikora nka kwihorera wa muntu we niko ijambo ry'Imana rivuga ariko hari umunsi umwe
Imana izabishyira ku murongo uko bikurikirana, Imana ikabiguhani uko utoba umurimo w'Imana, Imana ikabiguhani uko uririmba usambana, Imana ikabiguhani uko mbese uko wigize intakoreka, Imana ikabiguhani kandi Imana niza kuguhana. Haleluya! Izaguhana yihanukiri. Rero navuga ngo Imana yo mwishu kuko ari nyembabazi yiteguye kukubabarira. Abo bantu bari bahari ni nange njya mbyumva n'Imana irabitwereka ko bahari, ariko icyo dushinzwe no kubabwiriza ubutumwa bwiza kugira ngo bahinduke. Impamvu kera Imana yahitaga ihutiraho kwica. Amen. Yesu yarataraza ngo abambe, imbabazi zari zitaragwira mu isi. Haleluya. Hanyuma aba bantu Imana bigahita bituma ihutiraho, ariko umunsi umwe Imana ikoresha inama mu ijuru iravuga ngo hari umuntu wakwitanga kugira ngo ajye gucungura isi cyangwa ajye gucungura aba ngo mu bizima bine habura n'umwe, mu bamarayika habura n'umwe, ariko Yesu yemera kubumbura igitabo. Haleluya. Aza mu isi arabambwa kugira ngo bibe ikimenyetso cyo guca bugufi. Imana rero uwo munsi itanga Yesu kugira ngo abambe, kugira ngo aze mwi, yari yemereye abantu imbabazi. Yari yemeye abantu imbabazi, ariko kuba imbabazi z'Imana ziriho ntabwo ari ikimenyetso cyo gukora ibyaha ngo ubuntu busage. Ahubwo imbabazi z'Imana zihari kugira ngo zikwinginge, zikwinginge kugira ngo wihane, wihane, wihane. Niho umuririmbyi yaririmbye aravuga ngo tugiye iwacu mu ijuru, muze mwisigara, ariko nimuze mwisigara. Abantu bageze baragwiriye cyangwa se barahiriwe. Amen. Ariko nimba ushaka ko tujyana, nawuze wihane. Amen. Ujye imbere y'Imana wihane. Haleluya. Kuko isi isi turiho nizunguruka, amafaranga arashira, ubutunzi buragenda, ushobora kuba utuye mu itaje nimugoroba, mu gitondo ugasanga itaje itagihari. Haleluya. Ariko imbabazi z'Imana n'agakiza kayo zituza umuntu aho ibyo byose bitari. Haleluya. Kwanduza umurimo w'Imana rero bihagarare, bihagarare, ahubwo izina ry'Uwiteka ryubahwe ku bwawe, kubanteza amatwi ryihane ku bwawe, aho ndebera wihane kugira ngo ijuru naryo ryishimire agakiza kawe, kubera ko kuba uriho ntabwo ari ku bwawe, kuba ukigenda bigakunda ntabwo ari ku bwawe, kuba ukibona ukimira ibiryo bigakunda mu gihe ubifite ntabwo ari ku bwawe, ni ku bw'amaraso ya Yesu. Aya maraso rero ntabwo ahari kugira ngo wikorere ibyo wishakiye. Garukiraho ngaho, Yesu azakugirira neza. Yego. Amen. Amen. Garukiraho ngaho, Imana iza. Ariko tujye mbere ngiza kandi kantu, sinzi impamvu uri kuza nkabona utuntu twese turi kugira tuzi. Ese imbabazi, imbabazi uvuze ko turi mu gihe cy'imbabazi z'umukiza zamuzanye kunshungura. Turi mu gihe cy'imbabazi z'Imana kuko yaduhaye Yesu Kristo nk'uko bitubwiye. Ndibaza ikibazo, ese imbabazi zijya zirangira umuntu agihumeka? Imbabazi Imana tugirira mwizwe zitubwiye zijya zirangira ku muntu agihumeka uyu mwuka? Nibyo, ntago bibaho. umuntu wese uriho ugihumeka ni umukandida wo gukizwa, ndetse ni n'umukandida wo gukira. Kubera ko nanukure hariho cyangwa habaho, Imana itakura umuntu. Amen. Haleluya. Rero nta muntu uri kuri etape yuko Imana itamugirira neza. Nta muntu uri kuri etape yuko Imana itamuha gukizwa. Imbabazi z'Imana ntizishira. Ahubwo Imana ihari kugira ngo
mugiye kirekire umaze ukora ibyaha nubwo waba ushaje sara umuntu Yesu ataye imbabazi ntabwo zijya zirangira nepo yego yego urakoze cyane ntago imbabazi zijya zirangira abye byose hari umuntu abantu ba ukora ibyaha iyo zirangira tubona ntago tuba twicaya mpamvu nembivuze hari umuntu ujya kubona akora wenda ibintu bimba ndabyita ibintu bikaze cyane simbizi kumva na turi yawe rwose kumva nta nuwa mu kamera ya yandi bavuga umuntu wese amuvuga nabi umuntu wese amwitaruvumwa ariko nkeza imbaze z'Imana Imana yimuvuga iki haracyari ibyiringiro ariko uradusubije umutswe ko umuntu wese ugihumeka no mukandida ni afite impamvu afite icyizere yuko Imana yamugirira neza cyane ko nkuko bivuze ko nta hantu habi Imana itakura umuntu kandi nta hantu heza Imana itakura umuntu urakoze cyane bari baduteza amatwi baduteza amatwi bakurikira ibigano byose bica ku Musaraba TV bakurikira ijambo ry'Imana bakurinda kumva icyo Imana ivugira mu bakozi b'Imana nuko dutangiye ikiganiro cyacu turakomeje kandi turi kumwe nkuko mwabyumvise turi kumwe na Haburagato Haburagato umuhanuzi w'Imana Imana ihamagaye neza reka rero tumuhe noneho umwanya mwabyumvise ko amazi iminsi ari mu bihe byo gusenga amazi iminsi ye ari kujyana n'Imana mu minsi mutamunaga yarayi kuherana n'Imana uretse igivuga tumwe yakoze iko yaraje nge namuhamagaye ambwira ko ari gusenga ndabivuze nta kundi ntago ari bibi reka rero tumuhe noneho umwanya atubwire icyo Imana ashyize ku mutima we nabwo uko umwuka muyobora agenda uko nguko Imana igwe umugisha twasenze murakoze cyane kumpa umwanya tuzanye ubutumwa bwiza bw'Imana uwiteka arahari kugira ngo akore yego arahari kugira ngo akore kandi mu bidashoboka Yesu ariyo no mu bigaragarira amaso yawe yuko bishoboka Yesu ariyo hirya yaho amaso yawe garukira umugambi w'Imana urahari ubuzima bwawe buracyari uhibyiringiro by'Imana byo kugira ngo Imana ikugirire neza. Amen. Kandi umuntu wese umunyabyaha mukiranutsi Yesu yaravuze ngo umunyabyaha umwe ni yihana. Nanje zururuka mbe imbiruhande rwe. Rero tuzanye ubutumwa bwiza bw'Imana dusome ijambo ry'Imana ibyakozwe n'intumwa ibice bitatu umurongo wa mbere niho tugiye guhanurira. Amen. Hallelujah. Ndumva Imana impaye ubuhanuzi bw'abantu benshi kandi batandukanye ngiye kuganira nabo mu izina rya Yesu. Soma ijambo ry'Imana ibyakozwe n'intumwa ibice ni bitatu umurongo wa mbere ibyakozwe n'intumwa ibice bitatu umurongo wa mbere Petero na Yohana bakiza ikirema ku irembo ry'urusengero. Petero na Yohana bakiza ikirema ku irembo ry'urusengero. Nuko Petero na Yohana barazamuka bajya mu rusengero. Uwo munsi Petero na Yohana bazamuka bari kujya mu rusengero. Icyo bajya mu rusengero mu gihe cyo gusenga. Kandi cyo gihe hari gihe cyo gusenga ari cyo cya saa 9 hari ku isaha Imana inezerwa no kumanuka ku isaha y'isaa 9 hariho umuntu wavutse uremaye ibirenge icyo gihe hariho umuntu wavutse aremaye avutse aremaye ibirenge yarahekwaga agashyirwa ku irembo ry'urusengero uyu muntu yajyaga hekwa agashyirwa ku irembo ry'urusengero bitaga ryiza kugira ngo asabirize abinjira mu rusengero uyu muntu impamvu yari yarahetse akajyanwa ku irembo ry'urusengero kwari ukugira ngo asabirize abantu binjira mu rusengero bose yego abonye Petero na Yohana bagiye kwinjira mu rusengero bose abonye abagabo babiri Parimo imbaraga zima Petero na Yohana parimo ijambo ry'Imana Petero na Yohana parimo gukiza kw'Imana Petero na Yohana parimo imbaraga haleluya haleluya zidaturuka ku biryo Imana ishimwe zidaturuka ku byo umuntu atunze arabasaba aribo Petero na Yohana Imana ishimwe arabasaba ngo bamuhe barangi ahita basaba ngo bamuhe ngo bamuhereze
Petero na Yohana baramutumbira. Ariko Petero na Yohana batumbira umuntu uri kubasaba. Ayiwe. Petero aramubwira ati uturebe. Petero agira ishurirwa aramubwira ngo uturebe icyamukandeba cyangwa ukanyumva ari kukanandeba. Haleluya. Banzanye imbaraga zima. Abitaho agira ngo hari icyo bamuha. Arangije ahita abitaho agira ngo hari ikintu bamuhere. Petero aramubwira ati ayiwe. Petero aramubwira ati ifeza n'izabu ntabyo mfite. Amafaranga nayo mfite. Ahubwo icyo ntabwo nabwo mfite ubutunzi bwo kugira ngo nguhereze. Ariko hari iki Imana yampaye. Haleluya, haleluya. Hari iki Imana yategetse muri nge. Ifeza ntari hari. Ahubwo icyo mfite ndakiguha. Ahubwo ikintu mfite muri nge. Ndakiguha nico ngiye guha ubuzima bwawe mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Haguruka ugende. Arangije aramubwira ngo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haguruka ugende. Yego. Mahepfo maze amufata ukuboko kw'iburyo aramuka aramuhagurutsa. Petero amufata ukuboko kw'iburyo arangije aramuhagurutsa. Haleluya. Uwo mwanya ibirenge bye n'ubugumba mpari birakomera. Guhaguruka. Tumva hari abarwayi bagiye gukira. Tumva alabela stikutario. Sando kida bine stikutanse. Tumva hari abantu batinza ku irembo. Imana igiye guhagurutsa. Tumva hari abantu bari barabuze uko bagira. Imana igiye guhagurutsa. Tumva hari abantu bela stikutayi. Imana igiye guhagurutsa ku buzima bari bari. Haleluya. Komeza. Arabandaduka arahagara. Umwanya umuntu wari waratinze ahantu ku irembo amaze igihe amugaye, Petero akimara kumuhagurutsa ngo uwo mwanya arabambaduka arahagarara. Arangije arahagarara. Pelastiko tasema. Ndumva ugiye guhagarara. Ndumva Imana intumye kujya guhagarara. Ari kujya guhagarara. Umaze igihe utinza kwira. Ari kujya guhagarara. Mu izina rya Yesu Kristo. Uhaguruka ugende. Ahantu wari warasabaye. Uhaguruka ugende. Amen. Aratambuka yinjirana nabo mu rusengero. Ako kanya atambukana nabo. Yinjira mu rusengero. Ahita yinjira mu rusengero rw'Imana. Atambuka yitera hejuru ashima Imana. Atambuka yiterera hejuru. Ashima. Ayiwe! Hari abantu bagiye gushima Imana. Soma. Abantu bose babona agenda bashima Imana. Abantu bose baragije bamubona agenda. Ashima Imana. Arimo ashima Imana. Yababawa. Hari abantu bajya gushima Imana. Kubwoba butumwa. Hari abantu bajya gushima Imana. Kubwira ijambo. Hari abantu bajya gushima Imana. Muri uyu mwanya ukimara kunyumva. Hari nasa y'Imana. Ije ku buzima bwawe. Ujya gushima Imana. Haleluya. Balastikuta. Ayiwa. Baramumenya ko ari wajyaga yicara ku irembo ry'urusengero. Ko ari wajyaga ahora yicaye. Ku irembo ry'urusengero bitagwiza. Ari ry'urusengero. Ari wajyaga ahora yicaye. Ahantu yaburiye igisubizo. Ari wajyaga ahora yicaye. Yarabuze abinjira mu iduka rye. Ko ari wajyaga ahora yicaye. Yarabuze abantu bamufa. Ayiwa. Baramumenya. Komeza. Palastiko talabinima. Shepe era baramumi. Yego. Bamenya ko ari wajyaga yicara ku irembo ry'urusengero ryitwa ryiza asabiriza ngo bamuhe. Baramumenya ko ari wajyaga ahora yicaye ku irembo ry'urusengero arimo asabiriza kugira ngo bamuhereze. Barumirwa cyane batangazwa n'imubayeho. Abantu benshi barumirwa batangazwa n'ibimubayeho. Batangazwa no gushima Imana. Batangazwa n'ubukwe bubaye. Batangazwa n'indirimbo nshya zajya kuririmba mu kanwa ke. Batangazwa n'amashimwe ajya kwakira. Batangazwa n'ibitangaza bibaye. Batangazwa haya belastiku
usamye no mugabo wahuya ni imbaraga sima ahura ni imbaraga zikiza sashimwe ahura ni imbaraga somara ibikomere hari ibikomere utakwamarwa n'ubutunzi hari ibikomere utakwamarwa n'abantu hari ibikomere utakwamarwa n'ishuti bisaba ko yasazi yiyizira bisaba ko yasamanuka akiyizira mu kibazo cyawe bisaba ko yasamanuka akiyizira kandi yasa ntabwo uzamubonara mu muhanda ajya ntabwo uzamubonara ahantu arimo atambuka haleluya uzamubonara mu bantu yasaza palastikuta ahagarara imbere yawe anyuriye murije ahagarara imbere yawe anyuriye muri shamba ryima palastikuta anyuriye murije avugane nawe wumve uwamos isayo y'umuntu yarigeze ntabwo ari isaha yima igera ku muntu amagambo agahinduka ari isaha yima igera ku muntu urufatiro rwe rukaguma ari isaha yima igera ku muntu abantu bakamushaka ari isaha yima igera ku muntu akaririmba ari isaha igera ku muntu ibintu bikame haleluya ngo yari ahatinze amaze igihe kirakire yari yaramugaye palastikuta ubundi ubumuga ni bwinshi ubumuga buratandukanye hari ubumuga bwakutagana hari ubumuga bwakutareba hari ubumuga bwakutaki hari ubumuga bwakudashaka hari ubumuga bwakutakira ngo ukomeze hari ubumuga bwakudatunga hari ubumuga palastikuta harapalastikuta sama ariko ubumuga bwo yasarabukiza ariko ubumuga bwo yasabushyiraho umurongo ariko ubumuga bwo yasarataba ariko mu bumuga bwo yasariye inzira atuma Petero na Yohana ngo babyiyumvamo ko ari ngombwa bajya bajya imbere y'Imana bajya gusanga bajya mu rusange ngo bajya basanga ikirama kimaze igihe kirakira ikirama bahetsa umuntu bahetsa umubarangiza bakamuta bakamuta aho ngaho bakahamusiga adafite kirangira adafite ishuti adafite amafaranga bamutaho ngaho adafite abamusayidira barangije barigandara haleluya ariko arakamvugana nawe ahantu bagutaye bakigandara ahantu bagusize bakigandara warashatse baragusiga barigandara palastikuta ariko palastikuta Imana yoharasha abagabo babiri ku buzima bwawe Imana yoharasha imbaraga zima zo kugukura aho wata aho wabahawe aho wazirikiwe aho utakiriraga aho utaboneraga umugisha hari ukwako kwima kuja kuwagukura hari ku isaya saa cyenda saya sacha imani jimanu saya sacha imani jikwa saya sacha ngo yasaravuga ngo byasa birarangiye mu byari birangiye ni hari hari mamarira mu byari birangiye hari hari mibisaba mu byari birangiye karo buzima bugwa mu byari birangiye hari makutaki mu byari birangiye hari hari ma palastikuta harapalastikuta nibyo ngibyo bihangayikishije umutima wawe byari birimo nibyo ubona nta nzira byari birimo nibyo ubona kwawe hadesitikuta nta kundi kuba kwawe kwa kugutarura guhana nabyo yasu yarabirangije aravuga ngo birarangiye umwenda wari ukingirije ngo aha utabakama kabiri uhereye hasi ukageza hejuru bishatse gusobanura bishatse gusobanura ngo buri muntu wese yigerereye ugeze imbere y'Ima unaza amatwi ugeze imbere y'Ima murakaka Imana palastikuta itanze uburenganzira aho utinjiraga ujya kuhinjira itanze uburenganzira abadesitikutasa amabakwa yawe agiye gukora itanze uburenganzira imiryango irakingutse ujya kwakira
itanze uburenganzira ujya gufata itanze uburenganzira palastiko tasema shala bilastiko tas imana itanze uburenganzira kiramba ryorusanya paramusa ovikintu cyambara talastiko ta ngo yarabatumbiriye hagira ngo hari icyo bamuha yarabatumbiri uwaruhanza masa ku bantu uwaruhanza masa ku bintu bikuriha uwaruhanza masa ku bazakuranga uwaruhanza masa ku bazakuvugari uwaruhanza masa ku bazakuburanira hadesti kutasama ariko niwumva hadesti kuta ngo Yohana na Petero haleluya wabarangisha baramubwira yawe wa muntu wa wawurwaya yawe wa muntu wa wawubabaya yawe wa muntu wa udafite shinga na rugero yawe wa muntu wa udafite ishuti yawe wa muntu wa udafite adesti kuta harabeli santa anesti kuta baramubwira ngo dutumbira utumbira ijambo ryima haladesti kutasa rabelasti kutasama utumbira ijambo ryima utumbira ijambo ryima rirakiza rirabahora riramara rimara inguma rimara umubabaro udutumbira gusa ngo akwaka ngo arabatumbira ngo agira ngo hari icyo bamuha ariko akibatumbira ngo Petero akora mu nganzo Petero akora mu nganzo amenya ko Imana yamuhaye ubutwa Petero akora mu nganzo amenya ko Imana yavuze Petero akora mu nganzo harabadesti kutasama zabirasti kuta igihe cyo utazemerera abakozi bima ko batura ku buzima bwawe igihe cyo utazemerera abantu bima ko batura ku buzima bwawe biragwaya kwe intambara zizashi biragwaya kwe ibigeragezo bizashi biragwaya kwe amadana azarangira haleluya ukeneye umuntu w'Imana watura ku buzima bwawe ukeneye umuntu wima ukuvugaho ijambo riranze ryaho wavutsa Imana destika ikavugira muri wa ikakuvuga ijambo rikubaho ikakuvuga ijambo rigukiza ikakuvuga ijambo rikumaraho karande karande yamujyanagaho yari karande y'ubumuga senze karanda ijanda janda ku buzima bwawe wasanga ari indwara zidashira wasanga mu muryango iwa ari mwe mutarama wasanga mu shuti ari wawe udafitiramisha wasanga ari mwe mudasengerwa wasanga karanda wasanga ubumuga hadesti kutasama haredesti araima shabelasti kuta hadalabana santo ariko Imana irantumya palastiko tasema ariko Imana irantu ngo Petero na Yohana ngo kwiramba ryorusanya ngo bamufate uko baramubwira ngo ifa ntari hari amafaranga ntayari baguhera ariko umuntu abasha kubeshwaho n'ijambo ry'Imana ariko umuntu abasha kubeshwaho n'ijambo ry'Imana ririva mu kanwa k'Imana uwo munsi Shala banasti kutasama. Hadeta la wenema. Shala banasti kutas. Ariko rakavugana nawe aho ngaho warutinza Imana iravuze ngo haguruka urubwa burwaye Imana iravuze ngo haguruka muri izo ntambara Imana iravuze ngo haguruka Imana irategetse haguruka ugende yego ngo amwa ngo ahita yinjirana nawe mu rusengero ari majyanda ashimima ari majyanda yitera hejuru havuga imirimo yema uva mvugana nawe ujya kuvuga imirimo yema uva mvugana nawe ujya kuvuga imirimo Imana ikora ukimara kumvirijwe hari imbaraga zima zije ku buzima bwawe kugutarura aho wari uti hari imbaraga zima zije ku buzima bwawe kugukura mu bushomeri hari imbaraga zije ku buzima bwawe kura
kurandura karandi agenda gakuriwo amen palastikuta ngo basa baramubona ngo barangisha baramumenya bamenya ko ari wawo wahoraga muri tape iwarana mari iwarana ibiba wahoranaga intimba zitarangira wahoranaga ambera palastikuta wahoraga mu rugwa ruri mama cembirana ngo basa barabimenya ko yahuya n'abagabo babiri basa barabimenya ko Yesu yaje ayiwa ndovara bajya kubimenya ko ebujambarye rivugiye matwi yawe numva hari abajya kubimenya ku ijambo ry'Imana rije ku buzima bwawe palastikutala binima shira belastikutansi kando wede fo eraima haleluya sheda stikutansi palastikutansi ubuzima bwawe palastikutansi Imana ivuganya nawe hanestikuta eraima Oje ya kuvano waruti chamu kayesera Oje ya kuvano waruti Oje ya kuvamo ntambara ururimo Palastikuta eraima Tugiye gusangima intambara ururimo yaraguhangayikishije wabuze n'abagutabara wabuze n'uburyo usabivamo ariko Imana ivuganya nawe hadesti kutara benema ugiye guhaguruka ugiye kuganda ugiye guhaguruka uvuye mu ntambara ugiye guhaguruka wamarira arahagaza ugiye guhaguruka urakira ugiye guhaguruka ucuruza ugiye guhaguruka ufate bya ugiye guhaguruka ushaka ugiye guhaguruka winjira muri Kanani y'ubuzima bwawe palastikutala binima shelastikutase haradistikutai gome ngo ako kanya ngo yinjirana nabo mu rusengero ngo ari mashima Imana abantu bakubonye wasebye Imana iravuze ngo bagiye kukubona ibyiza bije ku buzima bwawe abantu bakubonye tilastikutala bidi forewa shelastikutase ariwo uhorana ibibazo Imana iravuze ngo ijye kubikura ku buzima bwawe. Imana iravuze ngo haguruka. Imana irategetse ngo haguruka. Imana irategetse ngo haguruka. Ngiye gusengera mu izina rya Yesu. Ngiye gusenga Imana. Hila bila stikutayi. Wowe urugo rwawe rwari rumeze nabi. Imana iravuze ngo rushe kubakwa. Hadisti kutala binima. Wewe wahuye n'inyatsi zitandukanye. Imana iravuze ngo uje gukurwaho inyatsi. Wewe wahuye n'ibigeragezo bitandukanye. Imana iravuze ngo uje gukurwaho ibyo bigeragezo. Hadisti kuta eraj. Hari marayika w'Imana umanukiye ku buzima bwawe. Hari marayika w'Imana ugukuye muri iyo ntambara umazemo igihe. Hari marayika w'Imana hadira stikutanse ngiye gusengana nawe marayika w'Imana aje kukuburanira urwo rubanza distikutanse Imana ije kuruburana marayika w'Imana aje kugukuraho hadistikutayima iyo karandi kumazeho igihe hadira stikutanse kandi ngiye kugusengera Imana yo mu ijuru iravuze ngo irabitegetse amen Imana iravuze ngo irabitegetse ugiye guhaguruka ahantu waruri ku irembo maze w'igihe utinzeho ayiwa irembo maze w'igihe Imana irategetse ngo arihaguruka ubutayu maze migira Imana irategetse wabuhagurukama ubushomeri maze migira Imana irategetse wabuhagurukama hari alabira sikuta buhagurukama imbaraga zima zije ku buzima bwawe reka dusengane Imana mu izina rya Yesu. Haleluya. Mana ishobora byose. Mwere data warucitse intege. Mwere data warusubiye inyuma. Mwere data warutaye ibyiringiro. Mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenze kugira ngo ubwiza bwawe murabagiraneho. Imbaraga z'ijambo ry'Imana zirabagirane ku buzima bwe. Kandi ukuntumye ubu butumwa umbwira ko abantu benshi bagiye guhindurirwa ubuzima. Bagiye guhindurirwa amateka ibisubizo bije mu bantu ibisubizo bije ku bantu bagutegereje mwami Yesu Kristo ni kubikoze amen urakoze cyane ku
ubutumwa bwiza utanze ku bantu b'Imana kandi ko imibereho yabo ubuzima bwabo bigiye guhinduka bya byose harushwa kwiyumvamo yarakeneye ku buzima bwe buhinduka yarakeneye impinduka mu buzima bwe yifuzaga ko ari ahantu yava mu buryo umwe cyangwa se mu bundi akagera ahagera akajya Imana imugeza. Turi kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, yakwifuza kuguhamagara ukamusengera, yakwifuza kuguhamagara akakugisha inama, yakwifuza kuguhamagara mu buryo umwe cyangwa se ubundi yabagukeneye. Icyo tuzica nuko hari abantu bazagukeneye, bakeneye nimero yawe, bakeneye kubafasha mu buryo bw'amasengesho, cyane cyane yuko Imana ibahamagaye kugira ngo musengere abantu bayo, yamagaye kugira ngo mukore umurimo w'Imana hanze hafi na kure. Amen. Tujya ngo utange nimero zawe za telefone kandi abantu cyo mbasaba nimba umuntu ataza nimero za telefone mugiye mumuhamagara nicyo kintu abazitangiye. Tanga nimero zawe. Imana ibaho umugisha. Ukeneye kutuvugisha, ukeneye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, ufite icyifuzo kigo y'ubuzima bwawe, hari irembo Imana ije kuguhagurutsaho. Nimero yanjye ni 07 8 51 5 2 37 7 akamenyetso ko guteranya 257 8 51 5 3 37 7. Imana ibahe umugisha. Amen.